waramutse neza. Waramutse neza. Gusanze hano mu akazi kawe ka buri munsi, ntabwo ndakavuga izina. Mbere y'uko mvuga ntubaza byinshi, banza wibwire abagukurikiye. Nitwa Ntakirutimana Adolphe, nkaba ndi umupenteri ntera amarangi imodokari. Wari wakundanaho? Ese okay, wakundanye. Wampa igisobanuro cy'urukundo kuri wowe? Urukundo kuri wowe rusobanuye iki? Igisobanuro cy'urukundo, urumva iyo uramutse ufite umuntu mukundana, niba umuntu umenya amakuru yawe yose, uko wabyutse, uko wiriwe mu gitondo, ukaba yakubaza uko waramutse, ubundi time umunsi wawe yose aba yize, nk'uko nawe ukaba wayimenya, biba ari byiza cyane. Bimwe by'ab'iki gihe bavuga ko gukundana ari ugusohokana, gukundana ni ukuryoshya, wowe wabivugaho iki? Ibyo byo wapi, gusohokana byo wapi, ntabwo wavuga ngo ni rwo rukundo, kuko aho wasohokera hose ntabwo wabura abagukunda, ahubwo urukundo nyine biterwa we nawe, relationship yanyu, ibyo mwaba muganiraho, iterambere ryanyu muri gupanga, cyangwa bigaterwa n'urwo rukundo rwanyu icyo rugamije. Niba mugamije kuryoshya, niba mugamije kuzaba wabana n'umuntu, ukamenya iterambere ryanyu ukuntu muripanga mukagendana. Hari intero isigaye iriho muri bashiki bacu bumva ko nimba bakundanye n'umusore egari kubaha amafaranga. Wowe icyo kintu ukibona ute muri sosiyete nyarwanda? Kumuha amafaranga byo ntabwo wavuga amafaranga kirika ibibazo, cya kibazo nyine ubona akugejejeho, ariko nanone hari abakobwa b'iki gihe baba bafite ingeso, ikintu cyabo cyose ari amafaranga. Ubu rero ntabwo aba agukunda, ahubwo wa muntu ushaka kukugezaho ikibazo, rega n'umukobwa nawe wamugezaho ikibazo mukundana, akaba yaguha n'ayo mafaranga nawe. Ubwo rero iyo mukundana nta cyamubuza kuyaguha nawe akayaguha. Nkunda amafaranga. Kubera icyo ukunda amafaranga? Amafaranga ni inshuti y'ibihe byose, ntiyaguhemukira. Bishatse kuvuga ko abantu baguhemukira? Banakwica, baguhitana. Mwiriwe rata. Mwiriwe. Meze neza? Meze neza. Usanzwe wikoreye ibintu bikurusha ibiro, ubu urabigezayo? Kurusha ibiro nsanzwe nditwara, ndabishobora. Hanyuma se, mfite akabazo gato nshaka kukubaza. Wowe ijambo urukundo urisobanura iki? Urukundo dufata nk'ubumwe bw'abantu bahuriye ku kintu se, yego niko bibyumva. Hanyuma hagati y'urukundo n'amafaranga wahitamo iki? Urukundo n'amafaranga, njye nahitamo urukundo kuko amafaranga yo arashira. Amafaranga arashira. Ese umukobwa ari ukurusha amafaranga akaba azagutunga, we akakubwira ngo akazi kareke, wabyemera? Ntabwo nabyemera. Kubera icyo utabyemera? Kubera ko ntabwo naba ngize uruhare mu binkorerwa, kandi ubuzima ngomba kubigiramo uruhare, ubuzima bwanjye. Kuko impamvu ejo dushobora kuba tutari kumwe, bikaba ngombwa ko agenda, ariko nkasigara, ubwo ntacyo nakwimarira, kuko n'ubundi na mbere yose ntacyo nari kuba narimariye. Warakoze cyane.